Ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi nizere ko mumeze neza cyane aho muherereye kandi muri kugira ibihe byiza nk'uko mpora mbibifuriza. Uyu munsi rero ndagira ngo nganirize abasore. Hari abantu benshi banyandikiye bambwira bati dufite ikibazo cy'uko dukundana n'abakobwa ariko iteka ugasanga bari kutubwira bati butegereje. Ese iyo umukobwa akubwiye ati butegereje bishatse kuvuga iki? Nubwo batabyerura ngo babikubyire directement ariko hari ikintu kiba kibyihishe inyuma. Ndaguhereza ingero zifatika zituma umenya impamvu ki iyo umukobwa akubwiye ati butegereje usobanukirwe neza icyo bashaka kuvuga. Ntugende rero utarebye video yose ngo irangize kugira ngo usobanukirwe icyo baba bashaka kuvuga. Impamvu ya mbere umukobwa akubwira ati butegereje, ikintu cya mbere nuko uyu mukobwa ashobora kuba afite ibibazo arimo aracamo bitandukanye. Bishobora kuba uyu mukobwa avuye mu rukundo cyangwa se akaba afite ibibazo mu muryango, akaba se afite ibyo ahugiyemo bituma mu by'ukuri atiyumva yuko ari tayari kwinjira mu rukundo. Iki rero ni ikintu cyane kigenda kigaragara iyo uhuye n'umukobwa akakubwira ati butegereje. Rero iryo tegereza ugomba kuryubahiriza kuko yinjiye muri urwo rukundo yarangije kukubwira yuko atari tayari. Mu by'ukuri nta kintu abazanye muri urwo rukundo uretse gusa ibibazo ashobora kuba yikoreye. Ni byiza rero kugira ngo utegereze cya gihe ashobora kuba aziyumva ari tayari yo kwinjira mu rukundo azaze afite imbaraga nyinshi muri urwo rukundo. Ikintu cya kabiri, ahangaha birashoboka yuko uyu mukobwa mu by'ukuri ntago bimurimo ariko kuguhakanira byamunaniye mu by'ukuri. So iyo akubwiye ati butegereje nuko aba yabonye hari se cyangwa yarungurutse yuko ibintu hagati yanyu mwembi bitazashoboka cyangwa se bitazagenda neza bitewe n'igihe mushobora kuba mwaganiriyeho cyangwa se mwagiranye ibihe byiza. Noneho kuri we yabona uburyo witwararika imbere ye kubiguhakanira nabyo bikamugora. Iyo umukobwa akubwiye ati butegereje nuko ashobora kuba afite undi musore barimo barakundana ariko akaba adafite uko akwerurira kuko yabonye uburyo urimo uramwigaragariza yuko mukundana kandi uri kwihutisha ibintu cyane. Ibi rero ni gute wowe musore, wowe mugabo, aha niho nshaka kugira ngo utege amatwi cyane ubumve. Ni gute uzabimenya yuko utari guta umwanya wawe na mutoya muri iri tegereza yaguhaye? Ashobora kubwira ati mpereza nibura ibyumweru bingahe cyangwa se mpereza ukwezi mbanze bitekerezeho cyangwa se mbanze ndebe yuko nafata umwanya wo kugira ngo ngusubize. Umukobwa yakubwiye ngo tegereza, dore ikintu azaba ashaka kugira ngo ukore. Ikintu cya mbere, birashoboka yuko mukimenyana bwa mbere waramwigaragarije nk'aho umwishimiye kuri rwa rwego ruri hejuru cyane. Ibi rero bigatuma umukobwa asa nk'aho acitse intege kuko usa nk'aho washyize imbaraga zawe zose muri urwo rukundo. So icyo ugomba gukora ahangaha aho kugira ngo umwigaragarize yuko mu by'ukuri umuriho ijana ku ijana use nk'aho bigabanyije, kuko ibi biratuma byongera ikintu cya attraction muri urwo rukundo rwanyu. Urugero ahangaha, niba uzi neza yuko uyu muntu yaguhaye nimero ze cyangwa se mwahuriye ahantu, urakoresha tule mu possible kugira ngo ube in touch cyane n'uyu muntu ku buryo ubishyiramo imbaraga nyinshi cyane ku buryo nyamukobwa ashobora kubona yuko ibintu bimubanye byinshi cyane, urwo rukundo rumubanye rwinshi. Aha ngaho umukobwa akagenda yicuma buhoro buhoro inyuma kuko abona yuko umwiha cyane cyangwa se wamwigaragajijeho cyane. So iki rero ni ikintu ugomba gukosora muri kwa cyagiye akubwiye ati tegereza. Mu gutegereza rero menya uburyo witwararika, ntube nk'aho umwihaye wese cyangwa se ube too available cyane kuri uwo muntu. Ibi bizatuma habaho ikintu cy'urukumbuzi, habaho ikintu
cyo gutera matsiko cyo kuvuga ati ko ntamubonye kandi yaranyigaragarije uyu munsi n'uyu n'uyu yagendaga ampamagara you know ibi ni ibintu bizatuma mu byukuri attraction iri hagati yawe ndetse n'uwo mukobwa yiyongera cyane nugabanya kuba wamwigaragariza cyane ikindi ntukoreshe ikintu cyitwa amafaranga niba uzi neza yuko uyu mukobwa mu ntangiriro ashobora kuba yarabonye iyo chance yuko umuhereza amafaranga cyangwa se umwohereza amafaranga noneho kuri ubu ngubu ukabona yuko ibintu biri kugenda bigabanyuka uti ahubwo icyo ndakora nuko nabyongera nkongera ama gifts nkongera buri kintu cyose kugira ngo sintume uyu muntu mubura mu buzima bwanjye iri ni ikosa rikomeye cyane nshobora kuba nakubwira yuko waba uri gukora niba uri gukoresha ikintu cyitwa ama gifts cyangwa se amafaranga kugira ngo uwo mukobwa ase nkaho akubona cyangwa se asa nkaho agukunda kuko ibi akenshi aho bigwisha si heza cyane kuko wamumenyereje ibyo ngibyo ejo cyangwa ejo bundi ibintu bikabura cyangwa se ukabona yuko yakujeho kubera ibyo bintu muri makeya nta rukundo na rutoya agufitiye so niba ibyo bintu rero bikorwa amafaranga za cyangwa se uri kumugurira ibintu bitandukanye uri kumujyana mu mashopping ibyo nabyo ni ibintu ugomba kugabanya muri kino gihe urimo uribaza uti nditwararika gute kugira ngo ndebe iki gihe yampaye ko kiza gutambuka kikaba cyiza so ikindi ahangaha niba uri umuntu textinga cyane cyangwa se uhamagara cyane you know buri munsi ni wowe biturukaho cyane ibi nabyo nakubwira yuko bimubangamira cyane kuko iyo abona yuko ari wowe ubikora cyane aricara gatuza akavuga ati nubundi yabikoze ukwezi gushize nuko ngo kwaraje abikore so niba uri kwibaza rero ni guturitwararika cyane sa nkaho ugabanyije nabyo ibyo bintu byo guhamagara cyangwa se ibyo bintu byo gutextinga cyane kugira ngo urebe niba uyu mukobwa aza guparticipa nawe muri ibi bintu kuko akenshi murambisubiramo iyo ubona yuko ari wowe ushyiramo umwanya wawe mwinshi cyane ukabona umukobwa ntacyo yitayeho ntabwo guhamagara cyangwa se ntabwo gutextinga ikintu kikwereka yuko ibintu byanyu bitazagera kure cyane kuko ni wowe ushyiramo imbaraga nyinshi so rero iyo wabimugaragarije yuko ufite umwete wo guhamagara cyangwa se ku textinga ya umukobwa araregeza cyane akumva yuko mu byukuri araguha cya gisubizo aricyo turi kuganiraho gutegereje so kuko gutegereje nicyo ngicyo abashaka kugira ngo use nkaho ukosoye ikindi ahanga ntumwigaragarize nkaho ari you know ari necessary cyane mu buzima bwawe kuko adahari ubuzima bushobora guhita buhagarara ibi byereka umukobwa yuko uri desespere cyane mu rukundo cyangwa se ukubayeho cyangwa se mu buzima rero iyo umuntu yakubonyeho yuko mu byukuri ubuzima bwawe busa nkaho buri kudepanda n'ubw'abandi akenshi nabwo baguhereza icyo gisubizo ati butegereje ariko iryo tegereza mu byukuri rikazagenda ntuzabone n'amaherezo yaryo ahubwo ukagenda ubona ibimenyetso buhoro buhoro bikwereka yuko atakwiyumvamo icyo rero ni ikindi kintu nacyo ugomba guhindura ariko nubona ugiye ugafata nk'iyi myanzuro yose nguhaye ukabona umukobwa mu byukuri ntanyeganyegaho sibyo ukabona umukobwa ntabajije ati kuki ibintu bitagenze neza kuki utakimpamagara kuki mbona yuko usa nkaho uri guhinduka nubona ari wowe ukigumya kumwirukanya inyuma cyangwa se ubona yuko ari wowe uhamagara gusa cyangwa se ari wowe usa nkaho ubishyiramo imbaraga zawe zose aha uzamenye yuko umukobwa kwa kukubwira ngo utegereje mu byukuri ni wa muti wa mperezayo bizaba nka wa muti wa mperezayo nta gahunda afite nta gitekerezo afite cyo kuba yakwinjira muri urwo rukundo so ntuza spending amezi yawe ane cyangwa atanu usa nkaho utegereje umukobwa hari uwigeze kunyandikira arambwira ati ngewe naheze mu gihirahiro na n'ubu ndi mu myaka itanu nyiruka nk'inyuma y'uyu mukobwa ariko yaje gucika izo ntege neza abimenye yuko umukobwa yinjiye mu rukundo n'undi musore ariko nyamusore we yari yara
ahagaze hahandi yarari kuko yarategereje yuko umukobwa azamuha icyo gisubizo. Ni ibintu ugomba gufunguraho amaso ukareba uti ese mpagaze he muri uru rugamba, kuko nabyo bisa nk'urugamba, kuko iyo umuntu akubyatitegereza usa nkaho utegereje uti hari ikintu nzabona, ariko si icyo kintu kizaza ryari. Iyo ubonye rero yuko nta bimenyetso ari kuguhereza, ari wowe uri kwerekana ibimenyetso gusa, aba yarangije kukwereka yuko mu by'ukuri ibintu bitamurimo. Ya nibyo ngibyo rero nashaka kugira ngo nkuganize uyu munsi, wowe umusore wice wibaza uti ese ngomba kwifata gute igihe umukobwa ambyiye ati ese mbe ntegereje, n'ubuhe buryo ngomba kwitwararika kugira ngo nibura niba umukobwa afite gahunda kandi nanjye nyifite mu by'ukuri bize gutuma duhuza, nuko ugomba kwitwararika muri ubu buryo nguhaye bwose, utamwiyereka yuko ari available cyane kuri we, utamwiyereka kuri desespere, udakoresheje amafaranga kugira ngo umwe gukarne, udahamagara cyane kugira ngo amenye yuko udahamagaye yuko adashobora gufata telefone nawe ngo ayihamagare. Ibi byose nubona umukobwa mu by'ukuri nawe abishyizemo umwete, ukabona yuko ari guparticipa kandi ari muri ya taya guhaye ati tube dutegereje, ukabona acishijemo iminsi mike, ukabona arahamagaye ati duhure dusangire, nubwo bwose yakubwiye ati ba umpaye umwanya, ntago agenda ngo ahere, ahubwo akwereka ibimenyetso bitoya bitoya bikwereka yuko mu by'ukuri muri kumwe nawe 5/5. Niba nawe rero ufite ikibazo aho hasi muri comment ukinsigire kugira ngo mbashe kugisubiza. Nawe kandi niba ukunze iyi video ntugende utayihaye thumbs up, ikindi we sharing n'inshuti zawe kugira ngo message itambuke, message nziza yubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke. Naho uta rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.